Wasili, warembye, wabaye cyose? Narembye. Ibi ni iki se noneho, Wasili? Narembye, narembye. Wasili. Ndimo ndasaba umuntu witwa Fall Ngagne, ndimo ndasaba kapiteni Muhire Kevin, ndimo ndasaba abakinnyi bose b'ikipe ya Rayon Sport. Pole Wasili, pole Wasili. Murekere, murekere, mugiye kunyicisha ibyishimo. Warwaye, warembye. Mugiye Ibyishimo. kunyicisha ibyishimo. Iyi ni serumu muganga Mugemana ampaye mu rwego rwo kugira ngo isukari barimo baranzamurira buri gihe kubera kwishima. Ubu ngeze ku rwego rw'uko bagiye kujya banira serumu kuri buri match yose. Wasili, warwaye ibyishimo. None se wowe, ibitego bitandatu, ubu ni top scorer Fall Ngagne, akinnye imikino itandatu yonyine. Hari abantu bakinnye imikino irenga 10 arimo ararusha ibitego. Ubu urwego agezeho, arimo aratsinda ibitego iriya kipe izajya itsinda, nawe nibyo azajya aba afite. Ubu afite bitandatu, nayo ifite bitandatu. Mbese aho ntarwara ibyishimo ni Kuri n'ibaruwa, Wasili, iyi baruwa ni iyiki? Iyi ni ibaruwa FC Barcelona, nyuma yo kubona imikino myinshi ifite imbere, yayandikiye La Liga isaba ko match bari bafite kuri uyu wa gatatu ngo bayibakuriraho, ariko Barcelona ibyo bintu yayikoze kuri Barcelona yabikoze, ni ukuri. Yasabwe Barcelona gukurirwaho match. Yanditse urwandiko rushishimuye, banasinyaho, baravuga ngo mwatubabariye mukadukuriraho iyi match dufite ku wa gatatu dukina n'ikipe y'igipolisi cya hano, ariko baravuga bati Barcelona se ifitanye Ntabwo match tubyemeye. n'igipolisi cyo muri Espagne? Ni ukuri bafitanye match, ariko aho kwitwaza ibintu by'amabaruwa, ndifuza ko barekera, kuko nta muntu n'umwe utakandika ibaruwa. Gusa njye simfite ibaruwa, nanjye iyi ni ibaruwa. Tugiye kwinjira mu cyumweru mbatumiyemo nk'abanyamakuru. Tugiye kugera ku rwego rw'uko ngiye gutangira kubabwira ibizabera muri derby kuva ku munsi wo kuwa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu ndaza kuba mfite inyogosho ishushanyijemo exact score y'uko match izagenda ku wa gatandatu. Urashyiraho inyogosho yanditsemo ibitego byo muri Stade Amahoro? Uyu wa gatanu mbasabye ko muzashaka aho nzaba ndi mukandeba, ndabaha exact score y'uko match izagenda ku wa gatandatu. Ubu rero mushatse mwareka nkagumya nkakonsoma iyi serumu Mugemana yanyandikiye, nkareba ko nanjye mu minota iri imbere naza kuba meze neza cyane. Gatanu ko harimo umuhaje, uzaba ugihumeka ibyishimo, ntabwo bizaba byakwishe. Ku wa gatatu. Wari kuva ku wa gatanu uzahageza. Narabibabwiye ko ikipe ya Rayon Sport, upinzani ifite, uwo bahanganye ifite, ni Rayon Sport ubwayo. Niba ikipe ya Rayon Sport rero izajya iba ifite match, nta kibazo. Eme n'abandi banyamakuru mwese, si ngombwa ngo muze ku kibuga, win ya Rayon Sport iba ihari. Uyu munsi byari bitatu, muratekereza iki ku munsi wo ku wa gatatu? Dufite ikibazo ko ku gatanu tutazageza kubera izi serumu watangiye kujyaho. Wasili, urarwaye. Fall Ngagne, Monsieur Fall Ngagne, ndagusabye, abazi igifaransa mumufashe mubimubwire: gabanya gutsinda ibitego. Wasili agiye kwicwa n'ibyishimo, ibyishimo biranyishe, ndumva mfite ibyishimo. Fall Ngagne warekeye, Muhire Kevin warekeye, Adama Bagayogo warekeye. Ibyishimo Wasili, urarembye, urarembye cyane, karimo karajyamo. Nukuri ndarembye, nukuri kw'Imana. Wasili, uzataha ryari? Sinzi igihe nzatahira, kuko kuwa gatatu hari indi match ya Muhazi, kandi Fall Ngagne nabonye yambaye écouteurs, ntashaka kunyumva. Kandi ibyishimo. Ibyishimo biragumya kuzamuka, bizamukana n'isukari. Ubu rero murareka iyi serumu mbanze nyimare kugira ngo ndebe ko nataha amahoro byibuza. Igipimo basanze ari kangahe? Ubushyuhe nari ngeze kuri dogere Celsius 52. Wasili, ugiye gupfa, ntabwo uzageza kuri derby. Arapfa kangahe? Urategeza kuri derby bizaba bimeze bite? Muhazi, urayitangariza iki? Nta kipe n'imwe indi inyuma nzongera kugira icyo ntangariza. Ni nayo mpamvu no kuri derby nabatumiye ku munsi wo kuwa gatanu.